Nongeye kubaha ikaze mwe mwamaze guhitamo kurikira televiziyo yacu ya Ibishya TV nkomeza kubashimira ko mugenda mugaragaza ko mudusikiye kandi mukurikira ibyo tubagezaho ubu inkuru igezweho mu Rwanda kuva umunsi weje kugeza amagingo aya ni umuyobozi wa FIFA cyangwa se w'ishyirahamwe ry'umupira ku rwego rw'isi uri mu nama mpuzamahanga iri kubera I Kigali ariko aya masaha inkuru ishimishije cyangwa se inkuru idasanzwe nuko perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagize cyangwa se yitabiye umukino wa maguru wabaye nyuma yo gufungura sitade yahoze yitwa sitade ya Kigali cyangwa se sitade ya Nyamirambo kugeza ubu yamaze guhabwa izina rishya ikitwa Pele Kigali Stadium uyu munsi rero tariki ya 15 Werurwe 2023 nibwo Perezida Kagame yageze kuri stade abanza kunamira umukinnyi kirangira ngo cyangwa se umukinnyi wanditse amateka mu mupira w'amaguru kuri isi yitwa Pele ariko nyuma yo kwitaba imana nibwo ishyirahamwe rishinzwe umupira w'amaguru ku isi ni FIFA ryasabye buri gihugu cyose ku isi ko cyahitamo sitade imwe yamwitirirwa mu rwego rwo kumuha icyubahiro cyangwa se kubaha ibigwi n'uruhare yagize mu mupira w'amaguru nkibutsa ko Pele wavukiye ndetse agakurira mu gihugu cya Brazil igihugu gifite impano zitandukanye gifite n'amateka maremare muri uyu mukino wa football cyangwa se umukino wa maguru reka turebe amashusho uko byabyifashe Perezida Paul Kagame akina bwa mbere agaragaye akina umupira wa nakubita ko usanzwe Perezida Kagame akina umukino wa tennis ariko rimwe na rimwe tukajya tumubona arimo atwara igare mu bibi bitandukanye reka turi amashusho ariko nshishikaze utarakanda akantu gatukura ugakanda no gukomeza gusharinga cyangwa se gusangiza amakuru tugezeho ku muryango mugari wa Ibishya TV na n'abandi bose bashoboka mbere yo gukomeza gushyigikira cyane yacu Rwanda, beautiful country. Yeah. You can't get better than this. Rwanda is blessed. You have a president that is doing his thing, and you followers are helping him to get it right. Thanks a lot. Naming this stadium in his name. And thank you for the initiative to remember us, honor Pele. As we remember his passing, Pele, as we know, a son of Africa who brought the whole world together through sport, and a man from humble beginnings who rose to the level of excellence. But that is why it's an inspiration to many in the world with such a history, with such a background. And that gives them hope that in the same way they can
do things that bring them to the same level. So I want to express our gratitude for being part of that remembrance, for being part of this sport that strives to get the world more united.